kumusangaho ariko nanone mushake filme yitwa Bondo urumva Bondo Bondo ni wa muntu ewana Bondo nyine ewana Bondo wa ya Sebondo sawa sawa wakoze sasa bro merci kandi genda umuntu wa nkastinze bwa mbere ni Irunga mane yarampemukiye Irunga nago umunzi wa musaza wa ruhara abantu bita ngo numugome cyane n'ubundi numugome yaguye umukiye gute yaramwe ngo ni rukanga ngo mvane ngo ngire hari ahirya ndiru mu nkametero zingahe nkametero nk'eshanu ndagaruka naho bikomeye kabisa no musaza ndamwoba pe kanyombya niwe muntu ewana wandeze nduruhinja mureba nkavuga soma ndarimo kubwinga gusinyishe wa mukatira cyangwa wa mucameje badramas reka dutegereze reka ntegereze mbanza ngiraho ngera badrama wenda nzahagira atagihari kuko umubwiye ngasinyisha ubu ngubu aryajya kunsinyisha ngendana na beshi bakina filime utanza nteribuye pe dore mbivugiye kuri ira tv wombesheye abivuge ntago nda bari bambwira ati AIME BOY fata telefone yawe ohereza message anaha ubutoye umuntu ukunda sibyo ubwo rero urumva ibyo bintu nge ibiri cyabe mu byo muri filime byo zirira amazi akaba amazi amazi akaba amazi oheruka kunywa igikoma ryane bro rame mukiye kabisa ahubwo gikoma basaza barakinywa bagashyuha amatwi ubwo se nge nakigo nkamerana uragugeru reka njyari ahantu hari bube shuti saa sita ndaryayo ipura nari kurya saa sita bayisevinge na nyirarire ukarya kuri seti Yeah, this is Ila TV nkuko mumenyere ni cyakigenero cyanyu exclusive interview aho tuba turi kumwe n'abastari bagiye batandukanye hano mu Rwanda uyu munsi tukaba tubafitiye umustari uzwi cyane muri sinema nyarwanda muramubona ku Madrid reka dutangira twibwira umusaza ngo gute fresh bro biracamo cyane neza narebe amazina yo muri sinema yawe bwite ni gute amazina aho ngobusanzwe abashe banze ku izina rya AIME BOY haba abadura ku ma social media na nagiye nkinisha mu mafilimi atandukanye cyangwa mu makinamico yose nayavamo ariko ubu 2022 ntangiye ndi Bondo ewana Bondo ni Bondo iryo zina Bondo umuntu nkawe uri fata uti uryumva gute Bondo rero ni umuntu bura nari nangiye niyemeye ariko reka nkire baro hasi Bondo ni umuntu ewana ufite ibondo koko urabona ko ibondo ryo rirahari sibyo ariko ni filime y'uruhererekane ugiye kujya mutangira gukurikira nako nabagore gutangira ubundi ubu ngubu yatangiye gucaho kabisa kuri YouTube abakurikirana The Jones TV barayibonaho ni Bondo nyine nuko ujya kuri YouTube ugashaka Bondo ewana ibindi byose uzabona Bondo wari sinzi niba ari njyewe buriya nabeshyaga wabona ari nundi Bondo ni umuntu ukunda kurya Bondo ni umuntu urya ku masa buri sagonda uko riteye ararya kandi wa muntu nawe nako abakurikiranye Ira TV bwo ngo mushakisha aho ngaho kuri Bondo Hanyuma Bondo atari Bondo amazina ya nyayo cyangwa amazina uzwiho ni izina rizwi rero cyane bagenda banyita kuko nyina filime zitandukanye bagenda bahinduranya amazina cyeka ubwo nahera za kera se nahereyeho kera cyane hari nka filime kuko natangiye filime muri za 2014 gutyo basa amazina nayavamo kandi nakinnye filime nyinshi harizo nk'iyo bazi cyane abantu ni filime y'uruhererekane yitwa aritwa umwehesi hakaba yitwa abatubuzi umva nko mu batubuzi bazi nitwa senzige ubwo senzige koko umva ko na amazina menshi atarukanye nana rimwe wavango niririkaza ariko byose bikaza bigahora kuri AIME BOY ariko 2022 ewana imbaraga ziri kuri Bondo nyine nyuma Bondo cyangwa AIME BOY yaduha urugendo rwe muri industry ya sinema kuva yinjiyemo kugeza ubu ngubu biragoye ariko reka nze bwo ngubwo nicaza yombi ubundi mbikubwire byose ku murongo n'abakurikiranye iratifi bakanda subscribe bakora share bakora comment ibintu byose mbega babikora ku murongo ariko ndikumva abafundi banjye ndumva bameze nabi ari ahirya urumva filime natangiye 2014 indi minsi yose yabayeho njye natangiye nzi ko filime zidakinirwa mu Rwanda za kugira amahirwe umuvandimwe umwe aramamagara arambwira ati arantu nari mfite kujya gukina filime abafundi bameze nawe urumva ako yihangane nta kibazo n'abakozi banjye ubwo arambwira ati wanyarukira ukareba amahirwe yawe nimba uhayabyaza umusaruro arambwira ati filime urajya ahantu aha uvuye ko ari njye wakoze ndagenda nari ngiye mu kintu cyitwa casting
Casting utazi ni cyari. Azi ni cyari cyari ubwa mbere nyine. Bamwe tugenda no abaye casting uragenda uvuga amazina yawe uvuga ati nikana kunyohereje kirageze urebe. Ku filme byo ni ibintu niyumvagamo kuva kera ariko ntaza aho bibera. Uri umwana ewa mbikunda ariko ntaza aho bibera. Ndagenda umuntu wa ngastinze bwa mbere. Ni irunga mane yarampemukiye. Irunga nako umunsi wa musaza w'urwara abantu bitanga no mugome cyane n'undi no mugome. Yaguye umukiye gute? Yaramwe ngo nirukanke ngo mve hano ngo ngere hari ahirye. Ndiruka. Harimo nka metero zinga. Nka metero nk'eshanu ndagaruka. Nguvuze induru. Ndayivuze. Ari ubwa mbere. Mane naho ya n'ikibazo ibazo yo casting. Urumva? Sinjya mbyibagirwa kuva icyo gihe. Iyo filme bari bangastinzemo naratsinze. Baramumagara ndanishimye. Ariko aho casting yabere hari haje ndi mu director w'indi filme wari ufite gahunda yo gukoresha indi filme yitwa Marenga. Mana yanjye. We. Urumva? Ubwo aranje arambira uwo mu director we atwara nimero zanjye ngo nazi kare ni mu director. We araza ndo yabonye nda kwa muri filme nyeneyemo azankoresha. Ahambwa ati mana nimero nimero ndazimuha. Mugiye batari banahangariza ko nanatsinze muri ya casting nagiye marampamagara ambwira ati ndifuza kuzagukoresha muri filme yitwa Amarenga. Urumva iyo nagiye muri casting sinayo nahereyeho. Nahereye kuri filme yitwa Amarenga ntangirana ewana n'umugisha udasanzwe. Utangiye ukiniye hehe rero muri filme? Filme nyine ni umunwa tubura mu bantu tujya dukina cyangwa duhorana bazi ko ikintu nizeyeho abantu umunwa abantu ndavuga kabisa. Ubwo nari ndimo nteranya umwana na nyina kuko uwo mwana twariganaga ariko atereta umukobwa yaranyanze kandi nanjye nshaka gutereta wa mukobwa ariko ntibinkunde kuko uwo mwana nyine niwo yari yarihitiyemo uwo nguwo twakinanaga witwaga Ganza muri iyo filime. Noneho ngira amahirwe bwa mbere nyitangira ntangirana na Didier Kamanzi. Ari ubwambe ngiye kuri seti ntanjyana n'intare y'ingore Sperasiya wumva uwo mugisha nawe urumva filime ya mbere nanjye ntangira gutyo nteranya nyine nkabwira intare y'ingore nyiteranya n'umwana we nkamubwira umwana araza ku ishuri ntago agera mu ishuri mbega nkabeshya ibintu byinshi nkacunga umwana dare kandi ari inshuti yanjye nkamuteranya niyo filime nahereyeho ndakomeza nagenda nkene zene nyina za nirutoranya nyina za nyine n'amarenga gukora bivuze nyina za zibiguruka nyina ni nyinshi cyane bana yanjye ubuse kuko ndakomeza kikafasha ikintu igitabo na nkasoma. AIME BOY tukuzi mu mafilme menshi cyane ni herore waba warakinnye ukavuga ngo herore kabisa nanjye nayishakaga cyane nayifitingaga cyangwa ikintu ubucima imana kabisa ikintu ncima imana cyambere ntabwo mvuga ngo wenda nakinnye neza icyo gihe cyanagize ne ahubwo gukinana na Kanyombya bwa mbere byaracimishe kurenza ibindi bintu bahuriye muri efi kahure muri filime yitwa batubuzi ariko ndangiye mutekereje aratsitse ni wa muntu baje kwirwanaho bikomeye kabisa ni umusaza ndamwubaha Pe Kanyombya niwe muntu ewana wandeze nduruhinja mureba nkavuga si umana koko none imana arabikoze nyina nawe ndashima imana kabisa. Hanyuma apart yo kuba uri ukina filime ni iki kintu kindi ushoboye mu buzima busanzwe muri industry? Nyina ni ikinamico ntabwo washoboye gukina umupira yinda uretse ko football narayikinnye mana binarenze ariko ni na football birenze ariko byageze aho nyine biranga ndabireka ariko football n'ubyo ngiye mu kibuga nyine aba nyine urumva aho umuntu ikintu yigeze kumenya ntabwo ngo yakibagirwa burundu n'ubundi iyo ngiye ngafata baro nkakina ubona ko nandukanye n'umuntu ubijemo uwo munsi baro ndayize Pe. Hanyuma ubundi bintu bisanzwe atari ukuvuga ngo gukina kuririmba ujya ubishoboka kuririmba abantu bose ndagenda bamanga interview nyine nk'uko uyimpaye bakambwira ati zana indirimbo yawe tushyire mu kiganiro cyawe ibyo bintu bikantera umujinya kubona ko ntabwo navuga ngo nabuze umuntu nkorera indirimbo sinavuga ngo nabuze umuntu mfasha ariko ntabwo ndabigerageza na rimwe sinagerageza kuririmba kabisa. Wahitamo ihe njyana warapa wahogoza wabona ari ibihe ugiye kuririmba wakora ahubwo hari igihe uzi ko nyibukije hari igihe rimwe nigeze kujya ahantu muri studio producer wa harambwira ati njya kuri ya mikoro uririmbe twumve uziko narimbye akambwira ngo ngura imasho mapa abantu igihe ndarenze bandi wararabye rumi njyewe nta nubwo nikoraho burya ndanahumura maze njye Jay Polly na Bulldog wapi nta kintu byajya nta nubwo bakoraho kareka ntabwo bakoraho kuko ngende byose badurama kubwiye ngo agusinyishe wamukatira cyangwa wamuca menshi badurama se reka dutegereze reka ntegereze mbanze ngera aho ngera badurama wenda nzahagera atagihari kuko mumubwiye ngo asinyishe ubu ngubu ari ryajya kunsinyisha byararangiye
nanjye ndi gusinyisha abandi kanegereze ubu twese turi mu kazi hanyuma muri industry ya cinema hajya hatangwa ibikombe bitandukanye n'ibihembo ubona wowe ubwo bibonute ese ira program ubibonute ko mbibona nuko nanubwo nzi naho bibera ntago nzi naho bibera sinzi icyo uko bigenda nimba nyina filme mu Rwanda ndi umuntu ushobora kubona nabashije gukina n'abakinnyi bose bitwa ngo barakaze mu Rwanda nkabona n'umwe ndatora no kuva ko ntazaho bibera kuvuga ngo bifite ahantu bibera na ibihembo byabyaragenewe naze nashinzwe no kumenya ngiye cyonzo cy'Imana ndimo niyo ngomba gukurikirana nkayisigasira ibindi byo nibindeba ibyo bibembo wende nange ari giye kizagera aho ngaho batubanjije aho babitangira byiha cyangwa uko bigenda nange nkagirirwa amahirwe nkaba ari ngiye uhicaye nange nkajya mbyiha uko mushaka kuvuga ko babyiha ubwabo none se narabatoye ubwo bishatse kuvuga ko babitegura ni bagira bo bamenyeshegetse bo bwabo singubeshe igiye na yere nkina muna na benshi ngendana na benshi bakina filime utanza nteribuye pe dore mbivugiye kuri ira tv wombesheye abivuge ntago nda bari bambwira ati AIME BOY fata telefone yawe ohereza message anaha ubutoye umuntu ukunda sebyo ubwo rero urumva ibyo bintu nge ibirashabe byo muri filime byo zo mu Rwanda ntago ndi kumwe nabyo ngo industry yo mu Rwanda wowe kuri wowe uyibonute adere kuri ibyo by'ibihembo nabo bakinnyi mwagiye mukinana bitwa ngo na abastari ubona kuba umustari cyangwa kuba umuntu kiri hasi ibyo bisobanuye iki kuri wowe kuba reka duhere kuri hasi kuko nanjye ndi hasi sinavanga nagezeje kuko ibyo bihembo nana kimwe bari bamasinzi nabo bitangirwa sibyo iyo umuntu kiri hasi arakomeza we agahatiriza ikibino gucikina gyukabireka sibyo kuko ari nk'igenge we bishobora kumara wenda nk'iki iyo ashize nk'ukwezi nakinnye filime numva mbabaye cyane nkavugana abantu baranye bagiwe urumva ariko nk'ubu wenda mbavugana ifite projet nda nk'eshatu cyangwa ebyiri ndi gukoramo mba numva ari fresh umuntu rero uri hasi nazacika intege n'abari hejuru nyine nareke cyangwa tureke babanze nabo bavane mesheke natwe niho turi kujya tu sinyangira ishyari bya buri umuntu wenda waba uri gufata ikintu ubwo ikintu ari gufata nicyo gihe cye nanjye ko nzagira igihe cyanjye nzi ko hari igihe cyanjye nanjye cyateguwe ewan ubisanye nigera na muntu ugomba kuyihindura AIME BOY tujye mu buzima busanzwe tubona urabyibushye ntabwo byihishijwe n'ubusa ubundi mu busanzwe ukunda kurya ibihe biryo cyangwa ikihe kiribwa kase ndarya man ndarya usibye ko wenda muri comment wenda uzahabibona wenda bakamvamo wageze ngo ndarya yareko nene aya ntabwo byarane ndagerageza ariko mane buriya n'agafiriti n'akanyama rwose njya mbisunika akabenzi mu Sha bro, wambaye ukaga kumaze ibyo biboro man. Hanyuma kunywa uwimera iki? Kunywa. Yeye ninywera amazi. Amazi yanyu twarayamenye. Amazi y'abastari. Sha jeye rero wandi jeye ninywera amazi byarangombwa nkavangamo n'agafanta. Ninywera. Ni amazi akaba amazi. Amazi akaba amazi. Hanyuma uheruka kunywa igikoma ryawe. Chabrorame mukiye kabisa ahubwo na gikoma gikoma basaza barakinywa bagashyuha amatwi ubwo soje nakigo nkamerana ora gujeru ubaza nyinywe ishyamba ryasha kabisa rwose AIME BOY yize amashuri AIME BOY yize amashuri senda bigenda cyane menshi kuko urumva arimo ayo tujya kwiga ku ishuri harimo nayo ubuzima shamane biragoye ntabwo bapfa kuyamenya ariko urumva nanjye primaire njya kwiga nkomeze mu by'imyuga mbivamo ndagaruka nza mu by'imipira naho narawize mu ishuri bivamo naho ndo nazaje mu bya filime nabyo mbirimo sinza kwejo bizaba bimeze ndakukubaza uri ku ntebe y'ishuri niki kintu cyakubaye utazibagirwa ukiri umwana cyangwa wenda wiga iyo myuga wambabare kunyibutsa ibyo biboro ko nahitana narira hano imbere kuko za kamera umva nkubwire kera niga mu rugo ako ni primaire mu rugo banyoreje kwiga noneho ari ahantu babumbaga biboro by'amavaze mani nk'ibi biboro bino bashyira muri ino biboro noneho nari narahaciye rimwe aho urumva nageze mu wa kanga urumva nari maze guca kenge ngeze mu wa gatanu ndahaca rimwe mbona ikuntu wabikora mbona ni pikigeza burya iyo umuntu ari umwana mani ibintu byose abumva ari byiza kandi akumva ahita abikora ndangije rero mace rimwe maca tujye gufata ubuvaze bwo kujyana homo mbona ukuntu wabikora uzi ko namaze nk'icyumweru mani najya kwiga mbeshya mu rongo njya kwiga ahubwo nkijya kwigira nkajya kwireba ukuntu wakora ibyo biboro umva umubumbyi uretse wumve se nase nari nakubwira ibyambayeho ko ibyambayeho ari amateka ubwo rimwe mu rugo bakaba bazi ko nagiye ku ishuri kumbi nigiye mu ibyo biboro rimwe mu rugo baza
umwarimu ku kigo aza gufata ingorofani bari baratije mu rugo urumva aje kwifata duhurira mu nzira nkasaye neza manko urumva abandi babari mu ishuri turahura wanyaka gatambonya acisha igara rigendera ajya mu rugo naye ndikomeza njyana nzika tambonya agenda mvamva aho ngaho aho bakora tuvaze gatamwuvuye ku ishuri nyine urumva naye maze cyumwe kinarenga njye mu telefone nta kanaje urumva ramaze kwinjira ntabwo nabyigaga ahubwo se nabyigaga se nari ukuntu bakaraga ko byari ibimashini bakaragisha ibirenge bagenda bafataho gutya urumva noneho mu rugo mageze baraceceka nkabona ariko barakanye sinite ku ibyo ngibyo nkavuga ngo atamvugishije ntiyamenye mu rugo naho ubwo batamvugishije ntabwo babimenye ceceka mu rugo nibankubita wa muvandimwe nagiye ku ishuri bukeye nyine barambwiye ati ejo uzajye ku ishuri akantu gafunze ku rwandiko ngo nzagashyire uwo mwarimu kujya babone ko byanga bikune nzagereyo aragafunga tushyire mwarimu tibongo ubwo ibisubizo tuzabibona nyuma ijambo nawe nuruva kubaka kabisa kuko uruva gusenya rwo rwari kuba rwaramitanye wa muvandimwe barankubise icyo gihe barankubise icyo kintu cyambaye mu ishuri n'uwo mwarimu yitwa Royizi nimba kiriho imana izamwihera ijuru yarankubise muri primaire dore ndashaje nazanye n'imvi mu bwanwa yarankubise nago navuga ko ari urukundo bayankubita yarankubise nicyo kintu cyambayeho bro pe ikintu cyagushimishije uvuga ngo nanjye ahangaha nubwo naramwana nakoze ikoryo ewana kabisa cyacimishije ni igihe nigaga nyine nigaga ahantu twiga ibintu by'imyuga ariko mfite amano yanjye y'umupira nkavamo nkajya gukinira ibigo nka bibiri byo mu murenge ubwo se tabyita umurenge cyangwa mu karere kamwe n'ibigo nka bitatu bya secondaire none ngagenda hamwe nkajya gukina uyu munsi urumva ahandi nkajya gukina ejo kanya na muri champion imwe ni ibintu bya bigoye ariko ubu sinzi ko sinzi ukuntu babitekinikaga bigakunda twambaraga jezi ugashiduka umukinnyi yageze mu kibuga urumva akaza ibintu by'amafoto bakabeshya ngo uyu ni kanaka bukanye itari mazina none ikintu cyanshimishije naragendaga bakampemba akabido katanu k'amata ku kigo kimwe bakamanipa cy'amandazi kuva kera rwose aratamiraga aratamiraga ashisha musa ubu ngubu nibyo muri aya mukanya tutari twatangiye ikiganiro nibyo nakuganirizaga filime urabona kigali kameragaraga kote kuko ndabona ni akantu ka kandi bihanaguza amaye urumva urabona kigali kuyibamo ntabwo wayibamo udashaka icyo bita ubushakashatsi niyo waba utarize utaranageze gute ugomba kubaho uzi gushaka urabona abantu benshi bari muri filime pe ntabwo baba bafite ubushobozi sibyo nanjye ndimo ntabwo urumva uracuka avuga ati reka njye hari ahantu hari bube shuti saa sita ndaryayo ipurana ari kurya saa sita bayisevinga wenda nyirarire ukarya kuri seti ibya saa sita ibya nijoro ibyo wari kurya saa sita ukabirya nijoro iminsi mibi igatambuka bro no gushakisha ubuzima nyine kurya nyine nuko nibyo nari ndimo nganiriza mu kanya buriya tu hanyuma AIME BOY mu bakinnyi bo mu rwanda bavuze ko utazi aho ibihembo bitangirwa wowe kuri wowe abuzi cyangwa abo wabonye bakunyuze mu maso ubona ari uwuhe wavuga ngo uyu nguyu yarashoboye kandi azi icyo arimo gukora shamusa njyewe sinzi ukuntu rero kuko njyewe kenshi nyina abantu banzi muri komedi banzi muri filime zaba agisiyo zaba filime zimeze gute zose njyewe ndagerageza ariko urebye muri filime njyewe nakuvuga ngo nzanyemo amarangamutima ni iki mana banumva ibihembo byinshi nabi akanyombya si uko mufana pe nabi akanyombya yareze benshi n'ubu ngubu nyine urabona cyari mu gakino ariko sinanabasha kubimubazaho ariko ibihembo ntahamya ko wenda yaba yarabibonye n'ubwo nawe nabimubaza nimba tujya dukunda kuganira ariko sinamubaza ko ari ibihembo yaba yarabonye byo muri filime ambwira ibindi bihembo yabonye ko ntabwo arambwira ko ari igihembo yabona muri filime iki kintu wabwira abantu bategura ibyo bikombe cyangwa ibyo bihembo bategure mu rushanwa iki kintu wowe wumva wababwira kikuvuye ku mutima kimvuye ku mutima nyine burya ubuyobozi bwiza ni ugukorera neza abo buyobora sibyo kuko kuvuga ngo umuntu umuhaye igikombe wenda tubare wenda ni nko mu ikipe runaka wenda bagiye guhemba umukinnyi umwe wenda mu bakinnyi 18 kuvuga ngo abaturage batore abo bakinnyi bo ntibatore nubwo ntihamya ko ari abaturage batora abo bantu baha ibikombe ariko niyo kipe wenda kuvuga ati bagiye gutora umuntu bagiye guhemba bakabwira abaturage ngo batore abo bakinnyi bakinana bazi uko babanye bazi iki niba bagira ikintu bakora aho
amanyanga abarimo abarimo amanyanga menshi nibagerageze ibikorwa byiza bakora byo gutanga ibikombe babitwegereze tubatore cyangwa babihe base abo baturage nabo babatore kuko namye ko badaturwa n'abaturage yase abo bantu nimba badatorwa n'abaturage nibatorwe n'abakinyi natwe nibatorwe senza cyane babikosore pe barito seme nibitore nyine natwe tugerwaho tuzitora Hanyuma hano kuri ILATV turi gusoza nka AIME BOY wa social media ukoresha hari abantu bagukurikiye kuri ILATV bumva baza bashaka kuzakorana n'ama projet cyangwa bumva bagukuba kwikundira bakaba kugurira ayo mazi yawe bavugaga na nize nyama urumva niyo mpamvu ndiho mu byumve neza gukurikirana ILATV kugira ngo ngewe mbeho nuko banariye nananweye ntariye ntananweye nago mwaba mumbona hanga simba beshi tubwiye social media bagukurikiye hanyuma itubwira ko subscribe kuri ILATV kandi n'ubutaha tuzagutumira kabisa none wamenye no kuririmba na ndirimbo yawe wayituzaniye nzamfite indirimbo ahubwo ngewe social media nkoresha nibaje Facebook bandike AIME BOY BEBE sibyo ko ubwo iyo mvuze AIME BOY BEBE abantu benshi bari bazanga ku bebe umurumuga witwe bebe gute mana iryo zina ngo ni bebe ryakoze umuti kuva 2014 bane nabandi bajama tuziranye cyangwa babasani bonano babastari babahanze niki bazi bebe kurenze AIME BOY niyo mpamvu bebe nanze kurikuraho pe bagiye kuri Facebook barebe AIME BOY bebe bahamvugishe ndabasubiza bagiye kuri Instagram barebe AIME BOY bahamvugishe ndabasubiza kuri WhatsApp nta kibazo aho ngaho twahahurira nkajya nabakubita nimero nabirenze urakoze cyane kuri iki kutabira utumire kuri buretse gato kunsezerera banze mvuga ibyo nkora umva ibyo nkora sasa ngewe nago wakenere musi ngo unsige sibyo ntiwakenera umuntu mbega muri filime byose ndabishoboye haba ari comedy haba ari intambara cyangwa ngo ari iki byose ndabishoboye sibyo haba ari ugukina ikinamico ufite icyo kiraka mana mbwira haba ari ibijyanye no gucuruza nabyo mbiziho ngewe ubundi Kigali ndituturapfa ukamera no gufoto byo uzikora nabyibagiwe byose urakoze umbaye kure niba ikiraka cya mbere nzafata muri ibyo bintu nzakuguriramo agafanta nawe unywa agafanta wowe n'amazi Nawe nzaguha amazi ntaribi kuko aba bantu bose nibama ku mazi nawe nzaguha urumva noneho abakurikiranye ILATV nicare neza nanone nabi nawe nanyereye abakurikiranye ILATV mukande subscribe mukore share na comment ubundi bindi byose muzaba mubisangaho ariko nanone mushake filime yitwa Bondo urumva Bondo Bondo ni wa muntu ewana Bondo nyine Ewa na bondo wa ya sebondo. Sawa sawa kuzi. Sawa sawa bro. Merci kandi. Sawa sawa.